Uwo Ikarita bita y'umutuku Nepo hafi. ashyiramo cya Michael gitego Oliver. cy'iminota 5, ahozanye akanimero z'ahantu agomba kurya umuceri. Oya, se. Ndamuhaye rwose, namwe nti: "Urya umuceri urimo inkoko, muhungu wanjye, fagitire wenda wimenye, icyo nagufasha ni ukuguha Uriya nimero." muceri Nta urimo n'agafanta inkoko. umugura akarengaho. Uriya muceri urimo Gusa inkoko. Yava amafaranga, Nepo yarayabonye, ntavaye Tanzania. Uriya muceri Oya, ntabwo byamubuza uriya muceri kumugura urimo akaranshi. inkoko, ugiye kogeza match rero, Wawufunze. harimo nk'ivuta, ushobora kugufata. Y'abantu, cya kintu cyajyaga gifata abantu. Hari abantu batatu rero ku ifunguro nkunda cyane, kwanza ni bane burya: umuntu witwa Wasiri, inshuti yanjye mu bicu, inshuti yanjye Samiri, n'inshuti yanjye Arani Ruberwa. Ariko Ni ni abasore pe. abanyamakuru nkunda uburyo bafungura. Sha. Hari igihe ubifuza ku ifunguro. Ibi byanjyemo nkoramo nigira inyanda, nkuramo ngo aka kanyanya ngo ntikahiye. Mu bicu niyo yaba yariye amavuta yayandi yo muri internat, yayandi uzi bya biryo by'abaporofe byo muri Aba YouTubers internat. Baye content. Uribuka bya biryo by'abaporofe byo muri internat, bya bindi bafataga amavuta Amavuta y'abanyeshuri hejuru. bose, bakabanza ngo bakamenamo imboga nkeya z'abaporofe, amavuta ameze Ari gutya, hejuru. wagira ngo ni ikiyaga, niyo yarya yo ni Kandi abahungu uvuze Igitego bose arakinagamo. ngo nta n'umwe urisha ikiyiko Eh? cyangwa ifoke, ni intoki. Reka reka.